Kuba imfura. Kuba imfura mu isi isa n'iyi dutuye idutera kugoma, hakaba n'ubwo tugoka cyangwa tukagora abandi aho kubagoboka, bisa neza no aho kubagoboka. Imfungwa ifunze bidafututse, mbese yafashwe bugwate igafungirwa amazi n'umuriro hatitawe ku bizira amanzaganya, amagara akayigora ikagorwa rwose, hamwe n'umuniho uba umunihiro, abatazi inkike zitoreramo ntibamenye agahinda kazo bati uwo ni umugono, mwumva buriya n'ingonera zaje ntibamenye ko ari umuhirito uterwa n'ingoma zisaritse umubiri wose zikawutera gusuherwa. Nyamara intore burya ishinjagira ishira, ishema ryayo rikaba umusaruro usoromwa ku giti cy'umuruho, mbese bimwe bya kindi cya manyurane, aho guhemuka wahuhuka, na mpemuke ndamuke ntikwiye mu bantu. None ngaho ubupfura buke bwasabitse abantu, ubugwari bwababereye ikirango, gukunda ukuri biribagirana, amahane abakuye amahoro atyo, amagara y'abantu ageze ahaga, n'ihangana ryateye rigatenguha abahigira kuzahura abo bahogoye. Ese mbabazi, ninde wavuza impundu azenga yo kwarika mu maso cyangwa uwabonye uwatewe n'isindwe atigeze arora umusa, uwo ninde ansobanurire? None watera amahoro ute kandi uyasasira intimba, watera ute abandi kwishima umurimo wawe ari ukubashiha, intero iranga iwawe ari ukumarana? Kuba imfura kuri ubu bifitanye isano ya bugufi no kuba imfubyi itagira uwo yisanzuraho, mbese nka ya nyana y'ishyanga irisha ishyanga yonyine, n'abo wibwira ko bakumva bica mu gutwi kumwe bigasohokera mu kundi. Abenshi babaye inkundamugayo, ukuri n'ubudahemuka bibabera ikizami kizira gutsinda, ukwigiza nkana nibyo byabo, ibyago byacu bikaba ibyo. Nyamara shenge nta shema nko kurambiriza mu ngendo nziza, imyitwarire iboneye ntijya itera ikinegu, njye aho niho niyemeje kuramba ngo nzashire ingurugunzu nkiri ingagi. Inyanzi mu nzira y'amahoro naho navumbuye inzira y'ihirwe, burya nzira inzangano, inzika n'urugomo. Ubugome bukaba ingingo ndateze gutera ingabo mu bitugu, ngo ngombe mbe imfura nubwo ari nko kuba rugeyo imbere y'ikirura. Imfura si iyikoza mu mfuruka ngo izane ifuni, itari imwe ibagara ubucuti ariko ngo isagarire abandi nibakwirwa imishwaro ngo ifumyemo ibakurikize umurego, intego ari ukubambura ubuzima. Ya imfura nihamye ukuri kutabaye ko kubera gushyigikiwe n'abakomeye cyangwa rubanda nyamwinshi aribo bagushyize imbere, ahubwo ni ukuri kubera ko ariko kuri nyine ndetse kumwe kunyagizwa ikinyoma kikugama, ariko ukuvuze kukamubatura, kukamuhesha agaciro mu bandi, kukamurinda kubaho adatuje ngo umutima udunde, umutima ubure amahoro kubera ubuhemu, ahubwo impumeko ye ikaba ihumure n'amahoro. Imfura mwese muri bake ariko murakagira Imana, ntimugasubire inyuma, mugumye gutaguza muri iyo nzira izira kuzika amahaga, muhorane amahe n'amahoro. Nihita Yezu wa Kayishuka ka Serukotsa rwa Ruhage rwa Biboko bya Muhutu wa Muhondo Gonkwa ko ya Nkwakuzi. Isata ishoka bagasamara ibishyika bishyika umutware ku mutima ishyikana ku mubiri, ingeri yasumbye inkiko nyamuca mu gakanga bari bakacira icyongo imico myiza yahaciye. Hita Yezu Sosthène, ndakunda cyane, ugira ibihe byiza.